Dutangiye tubaha ikaze inshuti zacu mukomeje kudukurikira kuri channel yacu ishuri rya mudasobwa. Tukaba tugeze ku isomo rya kane ku masomo y'uruhererekane ya Photoshop. Tukaba tugeze mu kurebera hamwe akamaro ka bimwe mu bikoresho cyangwa se ka zimwe muri tools zo muri Photoshop zikunze gukoreshwa cyane. Uyu munsi tukaba turi burebere hamwe bimwe mu by'ingenzi zikora. Reka rero dutangire dufungura Photoshop kugira ngo turebere hamwe isomo ry'uyu munsi. Turafungura Photoshop, twinjire dushyiremo ifoto kwa kundi twabyize mu masomo yatambutse. Tubibutsa gukora subscribe kugira ngo bibe nko kudushyigikira, ndetse namwe nimucikwe n'amasomo tuzadushyiraho mashyashya kandi meza yagufasha mu buzima bwa buri munsi. Tukaba rero tugiye kurebera hamwe igice cya kabiri cy'iki gikoresho cya hano cya kabiri. Mu isomo rya mbere twize ko akamaro kacyo ari uguselekisiyona cyangwa se guhitamo kimwe mu gice kigize ifoto. Iyo umuntu wenda akanze kuri suri akagumishaho cyangwa se kuri mouse ye akagumishaho, urareba ko tuba duselekisiyona cyangwa se duhisemo kimwe mu gice cy'ifoto ku buryo dushobora no kukimura tukakijyana ahandi hantu. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe utu tuntu turi hano hejuru icyo tumaze. Utu tuntu turi hano icyo tumaze n'icyo dukora. Urareba akangaka ka mbere kari hano, iyo umuntu aselekisiyonye biza nk'ibisanzwe nyine nk'uko twabirebeye hamwe. Ariko aka ka kabiri niko tugiye kwiga, n'aka ka gatatu n'aka ka kane. Aka ka kabiri rero icyo kagufasha, wenda reka tugire duselekisiyone hano kaveho iyi rectangle duselekisiyone ha kabiri. Uraza ugaselekisiyone wenda ururabo gutya, wenda washaka kongera aho wahisemo kugira ngo habe hanini, uraza nanone ukongera ugahitamo gutya. Iyo uhisemo ha hantu wahisemo hahita hiyongera, urako wahise hiyongera ukaza naha wenda ugahitamo gutya hagahita hiyongera, naha wenda ugahitamo hagahita hiyongera, naha ugahitamo wenda hagahita hiyongera gutya. Urareba ko iyo uhisemo ha hantu wahisemo hahita hiyongera. Wenda reka kugira ngo bigaragare neza dufungure indi foto kugira ngo tuyipestingemo hariya urebe ukuntu biza bimeze. Wenda ino foto kwa kundi twabyize ubushize, iyo ushaka guhitamo iki gice wahisemo mu ifoto ushaka kujyana ahandi ku ifoto, uraza hano kuri edit ukanika kuri ukanda kuri copy ugahita uza kuri ino foto hano, ugahita uza hano kuri file kuri edit ugakanda paste kuri paste hano. Rero ko cya gice cyaje kimeze gute, cyaje kwa kundi nyine twagishushanyije. Reka nkigire gito kugira ngo kigaragare neza. Rereba ko cya gice cyaje kimeze gute, kwa kundi nyine twagikase, ukuntu twakase cya gice cy'ifoto niko cyaje muri no foto na yingi yitwa cyashya twa pestinzemo. Rereba ukuntu hano twagiselectione niko kiza neza ahangaha. Reka rero dukande hano kugira ngo iyi select iveho, tuze hano duselect kugira ngo iveho, turebere hamwe iki ya gatatu yanditseho ngo subscribe form, aho umuntu aza agaselectiona ya selectionye gutya. Noneho iyo ushatse kugira ngo usibe kimwe mu gice wa selectionye, uraza ugaselectiona nanone hano. Ubu niturekura aka gace karimo muri aha ngaha twaselectionye kareta kavaho, urara ko gahise kavaho. Nituza nanone hano tugaselectiona hano aka gace gareta kavaho, nituza tugaselectiona nkaha ngaha noneho aka gace gareta kavaho, niduselectiona na hejuru nanone aka gace gareta kavaho. Urare aka ngaka ko aka gakoresho ka gatatu ka hano hejuru kaza gakuraho, kaza kagabanya mu byo twaselectionye mu ifoto. Agace ka kane iyo uselectionye aka gace ka kane wenda ugaselectiona nka gutya, noneho ugaselectiona nanone kindi gice, izi mpande enye aho zihurira niho haze gusigara honyine, ahandi harahita hagera gute harahita havaho.
reka ndekure ubwo harahita hasigara kari agace k'ururabo ko mu hagati yurekure rakundekuye gata hasigaramo kari agace duciye n'akandi gutya izi mpande enye aho zihuriramo hano hagati niho hari buze gusigara ura niho hasigaye ubu dushatse kuhimura tukajyana kuri ya foto handi aka gace gatuya niko kaza konyine numva ibi bice izi ngingo enye zo hejuru tumaze kurebera hamwe zumvikanye noneho reka tujye kuri hano handitse ngo favor reka turebe icyo hamaze urara ko hariho nimero wenda iyo useleksione gutya ugakanda edit ugakanda copy noneho kaza hano ugaseleksione uka ikingi wenda tuyisibe ukaza edit ugakora paste urara ko rwa rurabo ruje handi twaciye niho haje handi twaciye niho haje gutya ariko noneho reka tugende duseleksione twahinduye ya mibare yo hejuru turebe ukuntu biza kugenda wenda hano reka dushyireho ngo pixel 20 reka dushyire wenda pixel 20 turebe uko biza kugenda noneho rwa rurabo turuhitemo nanone agace k'ururabo urara ko hano ku mpande hano mu nguni hasa nkahigonze ntago hameze nkuko mbere hari hameze bityo rero iyo uje hano ugakanda edit ugakanda copy noneho nze muri hano muri foto ya kabiri nkande edit nkore paste urareba ukuntu ino foto yaje ino foto mu byukuri yaje ku mpande hasa nkameze gute nkahadatyaye cyane hameze nkaho hatagaragara neza cyane nyine bikagira gute akenshi abantu babikoresha mu mafoto wenda y'ubukwe cyangwa se amafoto y'imitako amwe bashyira mu masalo cyangwa se n'ibiki urabona rero kari akantu ko hejuru iramibare umuntu ahindura hano akamaro kayo nuko iza iyo cya gice wahisemo ugiteruye cyiza kigasa nkaho ku mpande hasa nkaho hazana ubwiza kurusha uko hari hameze iki ngiki cyari igice cya mbere kijyanye n'iyi tool noneho reka duseleksione hano haveho noneho tuze hano handitse ngo style icyo hamaze n'iki style icyo hamaze nuko guseleksiona twaseleksionaga nk'iki nk'ibisanzwe ku buryo nshobora gushyiraho nshatse ku buryo akangaka nshobora kukimura kakazana hano nkakazana hano n'ibiki ariko iyo wenda hano reka dushyireho zero nk'ibisanzwe iyo tuje kuri style tuza hano handitse ngo fixed ratio iyo twanditse fixed ratio wenda tukandika hano 5 noneho hano 1 tuba dutegetse photoshop tuti wowe nushushanya nujya gukata kimwe mu bice bigize ino foto ubuhagarike bwabwo cyangwa se ubutambike bwabwo bube inshuro 5 z'ubuhagarike bwayo iyo foto reka duce turebe bivuze ngo iyo ushyize hano wenda 5 hano 1 bivuze ngo ubutambike nituza guca ubutambike buraba ari inshuro 5 bw'ubuhagarike wenda reka duce gutya urareba uko naca kose biza bikaza kuri cya kigero twanditsemo ara hejuru ko ubutambike buza bukubye inshuro 5 ubuhagarike ubu ni ubuhagarike ubu ni ubutambike bivuze ngo ubu butambike ni inshuro 5 y'ubu buhagarike isomo rero ry'uyu munsi naha turisoreje ryari rugufiya ku bijyanye n'iki gikoresho cyo guhitamo kimwe mu bice by'ifoto mbabwira ko rero buri kintu cyose tugenda twiga hano tuzagera tugikenera mu minsi iri imbere bityo rero icyo nabasaba ni ugukora imyitozo myinshi kugira ngo mubashe kubimenya neza mu minsi iri imbere bizaborohere ndetse bibaryohere kuko iyo ukoze ikintu kizi neza wumva kikuryoheye kurusha uko wagikora utakizi bityo rero naho ubutaha mu isomo rya 5 Muhorane amahoro y'Imana ciao Imana ibarinde.